Nese Kasuku, wampa urugero rw'abantu bakunda kuvuga ko nta matwi ugira? Ubwo naguhereza nk'urugero rufatika. Yego. Urugero rw'uwitwa Fata ku Mabya. Ese muko Kasuku, muziho défauts zingahe uretse kutagira amatwi? Ni nyinshi. Muri izo défauts watubwiramo nk'iyihe? Défaut ya mbere ni ikofi. Hasi se wakemera kakubera umugabo? Ntabwo byashoboka. Ese muko Kasuku, wamutera indobo umubwira ngo? Gutura umuhungu ukaba uri umukene. Nese Kasuku, uno mwana wamubwira ngo? Mana nyagasani, nababwiye ngo izo ni inkuru za YouTube. Nese byitaye, iyo icyana cyaje kugusura ucyakira? Umwana wansuye. Yego. Mukarangira amazi akavatura, umva uranywa. Ese DJ buriya ko mbona Tesha aba yimanyura gutya, ubwo hari kariso aba yambaye? Nta kariso yambara. None se Tesha, ibyo DJ Brian avuga nibyo koko? Ntabwo wabyishimira se? Kubera iki? Icya mbere, wowe si umupira ukawureba, ukakureba mukarebana, hari ikindi kibazo uba ufite? Nese DJ Brian, iki wavuga kuri Nzo? Aho umunsi ubu ngubu n'umunsi umwe niko azapfira hejuru Mwereke y'umuntu. umupuri. Waba umbyaye kabisa. Reka turangize ikiganiro kukwereka gusa ariko udakoze. None se Tesha, umupuri wawe umeze ute? Umupuri wanjye ni akataraboneka, wowe ntugire ikibazo. None se Nzovu, nirinde iki nimba namaze kubona umupuri wa Tesha? Mbabare ntumwereke akamwa. Oya. Ntiyarashatse. Ese DJ Brian, ni ikihe kintu kibi uzi kuri Satani? Satani buriya ngo ntabwo yishimira ingo zibanye neza. Kubera iki? Koko ngo urugo rwiza ni nk'ijuru rito. Naho urugo rubi? Gereza. Cyangwa impamvu yagatamaranye n'umugore kabiri. Ese mama w'abapa, ni iki abakobwa muba mufite abahungu tudafite? Ni igitsina. Naho mu yandi magambo? Ibi ni ibimera. Nese mama w'abapa, nkamwe mubyibushye, iyo mugiye gukora imibonano mpuzabitsina mu mugenza gute? Aba umuntu nyine ugukorera umuti umuswera. Yano guys, uyu munsi niko ino challenge igenze. Ikintu nkwisabira, nimba urangije ino video, fasha ukande subscribe, ino video uyisharinge ku bantu wenda nibura nka batanu, kugira ngo ngufashe nzamure ino account yanjye. Urabukoze rwose, ndagushimiye kandi kuba warebye ino video. Imana iguhe umugisha, ikundindire, urararyana.